Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana mwakoze kuza mu nzu y'Imana mwakoze kwihangana nanjye ntabwo ndi bufate iminota myinshi tugiye kumva icyo Imana idushakaho yaduhamagariye kuri uyu munsi kubera ko igihe cyose hari message Imana idufitiye Imana ni umubyeyi ntabwo ihamagarira abana bayo gusa oya bifite icyaha kutubwira kandi gifatika mwakoze rero kuza mu nzu y'Imana Imana ibahembere ibahere umugisha Imana ibagirire neza kuko kuza mu nzu yayo mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana Imana yampaye reka tubanze dusenge Mana turagushimye ku mwanya mwiza tugejejemo uyu ni umwanya tuba dutegereje ni umwanya dukunda umwanya twumva message iva mu ijuru ndinyize ngo message y'aka kanya rifashe imitima yacu mu izina ryawe Yesu rikomeye abantu mwami bumve icyo bashakaho abumva ijambo baryumvire n'abazaryumva nabo rizabafashe twese mwami tugendere mu mwanya mwiza wo kumvira kubera ko ijambo ryawe niko kuri ijambo ryawe niryo ritumurikira reka rero twemere kuyoborwa naryo kubera ko rituyobora neza njye ugiye kuvuga rero nciye bugufi ntaba ari njye ahubwo izina rya ryo kirwa hejuru reka mara icyubahiro cyawe kigaragara aha hantu reka ubwe natwe twumve kandi dukomeze kuguha icyubahiro muri byose dukora ubushake bwawe mwami tugendane nawe kuko uri umubyeyi mwiza uduha ibyiza uraturinda mana natwe iyo uduha gukora ibyo ushaka urakoze rero umwuka wera dushoboze byose bigende neza byose tubisabye mu izina rya Yesu amen ijambo ry'Imana ry'umunsi turasoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice ni cya gatanu reka duhere ku murongo wa cumi n'umwe tugeze kuri cumi n'itandatu reka tuhasome mu izina rya Yesu namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshera ibibi byinshi babampora muzanezerwe muzishime cyane kuko ingorano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganije abahanuzi ba mbere muri umunyu w'isi mbese umunyu nukayuka uzaryoshywa n'iki ntacyo ba ukimaze keretse kuwujugunya hanze abantu bakawukandagira muri umucyo w'isi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha nta bakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose aba ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze so wo mu ijuru amena iri ni ijambo ryiza ni ijambo twari dusanzwe tuzi ariko riraje kugira ngo ritwibutse ridukangure twongere twitekerezeho twongere twibaze ese turacyabirimo neza ese turacyabihagazemo neza Imana idufashe cyane Imana itugirire neza bantu mwakijijwe bantu mwatoranijwe bantu mwaguzwa amaraso y'igiciro bantu mwakire Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwanyu ni ukuvuga ngo iri jambo riraje kugira ngo twisuzume turebe ko tubirimo neza turebe ko turi muri ya mirimo myiza ihimbaza Imana turebe ko twishimirwa ejo no kuba mu by'ukuri uri mu bibazo uri mu karengane utamerewe neza ariko angaje ijambo ry'Imana icyo ritubwiye ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakabeshyera ibi byinshi babampora niba rero uri mu murimo w'Imana niba uri mu gakiza ukabona mu by'ukuri usa nk'ubirenganiramo ngo bikunezeze ngo wishime kubera ko ingororano ni nyinshi harakomeye ingororano ni nyinshi ngo muri umunyu w'isi ngo mbese umunyu nukayuka uzaryoshywa n'iki ntacyo ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira ni ukuvuga ngo iyo wakiriye Yesu iyo ukijijwe uba ugomba kuryohera abantu ugomba kurangwa n'imbuto nziza ugomba kurangwa n'ubugwaneza ugomba kuba umuntu mwiza wahindutse wakijijwe ufite aho wavuye naho ugeze ufite ibyo waretse ufite ibyo wavuyemo ufite ibyo utakigenderamo aho ugendera mu mirimo myiza
umurimo myiza muri umucyo w'isi mudugudu watwe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha ubundi ukijijwe ariranga afite uko agenda afite uko avuga afite uko akora afite uko abayeho afite uko abana n'abandi afite uko afasha abandi afite uko agira inama abandi afite uko yururutse imitima y'abandi afite uko ateye umucyo Imana idusobanurire kuko ngo nta wakongeza itabaza waritwikiriza intonga ngo ahubwo barishyira ku gitereko cyayo rikamurikira abari mu nzu bose ngo ariko umucyo wanyu ubonekere imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ku bahimbaza se wo mu ijuru iki nicyo dusabwa kurangwa n'imirimo myiza kugira ngo batubona babone ko twamenye Imana abatubona bifuze kutwigana abone uko tubayeho babyifuze ababona amahoro aturanga umunezero ibyishimo izo n'imbuto z'umwuka wera abazidusomamo nabo bifuze kumera nkatwe kubera ko amahoro Yesu yadusigiye ntabahuriye n'ayisi oya na amahoro aturanga igihe cyose duhora tunezerewe duhora na mahoro naho twaca mu bikomeye naho twaca mu bibazo duhora na mahoro ya Yesu ayo mahoro ajya turanga rero ayo mahoro ajya aranga abana b'Imana bene data rero iyi niyo message Imana iduhaye kumunyu w'isi kumucyo w'isi kurangwa n'imirimo myiza kugira ngo nabatubona nabo bahimbaza Imana ese imirimo yawe ituma abantu bahimbaza Imana icyo ni ikibazo ariko twisuzume kandi twisubireho kugira ngo tubeho nk'abana b'Imana tubeho nk'abakiriye Yesu tubeho nk'abantu bifuzwa tubeho nk'abantu bafite amahoro Imana ibahe umugisha Mana turagushimira kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo dukunze ijambo ridukebuye nitwibukije ko tugomba kureba imirimo yacu tukareba kuguhimbaza Mana tukareba ku imibereho yacu ituma benshi baguhimbaza Mana mwuka wera dusobanurire kandi ubidushoboze Mana mitima yacu turayikweguriye kugira ngo uyiyobore uyiganishe aho ushaka urakoze rero ngaho bana na bene data abumvira ijambo umwami ubaho umugisha abazaryumva nabo bazahabwa umugisha kandi ikirutaho cyane mwami kumva bijye bitera kumvira kugira ngo izina ryawe rishobore guhabwa icyubahiro byose tubisanye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si